what you feel and show it, show it. Inside when you go away. Yo, mumeze utabadukurikiye, iyi ngiyi ni show yo kuri street. Tukaba twatembere gato yaduhura n'umusore Batki. Batki, tangira wibwira abadukurikiye muri aka kanya mu buryo bw'ubuhanzi. A festi byawe ibyo abandi shyira ku ruhande. Nzi neza ko ndi mu nzira y'ibirura n'intama. Sindava ku mbehe y'abagifite imikaka ndabayoka tu iherezo nzana bavamo. Yo yari Batki aka umutagatifu ibyananiranye. Yo Batki umutagatifu ibyananiranye muramukurikira muri aka kanya. Sasa Batki muri no misi umeze nk'umuntu ubuzeho gatuya cyangwa se wahuze. Ni iki wabo urimo cyatuma kiri gutuma utegereza abafana bawe muri no misi? Kintu cyo ndimo ntago ari kuvuga ngo abafana banjye nabanze. Abafana banjye barahari. Barahari kandi hari byo ndi kubagezaho. Oya barara ariko we ntuhari. Njyewe ndahari ariko mpugiye mu tuntu tw'uturimo tw'uturu n'iki n'iki dore n'amashuri ari kuzamo gutyo n'iki n'iki ariko ubu ndahari tu ntibagire urwikekwe ndahari. Akabazo k'amatsiko ngiza agataho Batki. Niye mirimo ukora kabisa yatuma ubu mbese ukora iki? Ubu mirimo njye ndikorera urukumva ndikorera n'umuziki wanjye urukumva cyane cyane umuziki wanjye niwo murimo wanjye urukumva. Tu muziki niwe murimo wawe. Sasa Batki hari akabazo nka kuri street tugira ibibazo byinshi n'izi media zaho. Hari umuntu tuzi wundi witwa Batki. Sinzi n'ibyo byo bintu wabo ufite icyo biziho ba Batki babi bari kumara iki aho ngaho. Ibi nangi ibintu nangi bijya byincanga urukumva. Ahantu homba nicariye afani usanga bari kubimbaza kuri WhatsApp biki n'iki Facebook iki n'iki bari kusiko turi gucanganyikirwa bite bite urukumva. Batki wo muri 2009 urukumva 2008 ni wowe uyu urukumva iyo mubona bariya ni bapete wo mubikoma dore ubana kitango ni ngo ni mu rwana shyaka urukumva bwo petero twahuriye street gutya n'iki petarampu fuka nyikundira urukumva akundira imirapire yange biki n'iki buryo kimbigwamo urukumva style zange iki n'iki peti mukunkunda petara papa nabwira yo peti yangu tuza urukumva nge mfite fan club yange yitwa Batki urukumva wongiye kuyikugwishamo nimara kuyikugwishamo araho tu ujubarizwa bese unkunda mbona urukumva ariko tu iwe yitwa mu rwana shyaka we akaba kuriye fan club yange ubita Batki. Sasa ruko bagenda yitiranya urukumva ariko yego ari kwagura media byo ndabyumva ni media yange ari kwagura kugira nanye nkomeze menyekane ariko rero nayagure mu bikorwa byiza urukumva ntagende ngo nkubitabi urukumva wirwa akora ibigoma n'ikirwa rwana urukumva irwa sambana akora icyajya mu mabici aha ahantu hondi bingereho urukumva nimara kongeraho ngende umutagatifu anomba nikwamiye ntakumbwira ngo rero ngo ngiye ngo ngo mabici ari kuri kugenda iri kubikora kumva mana byarambabaje tu urukumva njye ahantu humba nikwamiye ni gutyo ntakagende ngo akore ibikorwa bibi ngo narangiza ngo azenge ngo babingereke uriya numufanize urukumva Batki ni njye w'umubona urukumva uriya numufana bamwita ni mu rwana shyaka ibintu nk'ibyo tu. Hagataho twagize ikibazo nkaho tw'abanyamakuru turi kukubaza ni ikihe kintu ugiye gukemura hagati yawe n'uwo muntu kugira ngo itandukanirizo ryawe nawe rigaragare. Apana kuvuga ngo Batki umwe yakoze ibikorwa bibi cyangwa bya fresh byitiriye undi. Ni iki watubwiraho ngaho? Ikintu cyo gihari kumva abafana ntago murinjije muranzi kuva kera urikumva peti we ntago mumuzi urikumva gusa nubwo ngiye kumubereka ku mafoto peti ntago mumuzi urukumva we ni umufana mukuru urukumva ikintu cyo ndi kubabwira ni ibikorwa ngiye gukora Batki yo muri 2009 ubu yagarutse urukumva ngiye kumubereka none mumubone wo nyawe apanura mu peti tu nta nibikorwa byinzi ti wo muri 2009 yagarutse ni iki wabuzanye gitandukanye n'ibyari bihari cyangwa se ikintu uje gukosora mu byari bisanzwe bihari? Ikintu nje gukosora abantu benshi mwamuzi ibiri zira za 2009 kuzamura 2010 urukumva mwamuzi ko ari njyana z'imishinya ubu ntago tukiri mu mishinya turi mu bintu by'imyidagaduro byo kwishimisha byo kwisekera urukumva nibyo bintu nje mutu. Reka rero twitege ibyo bikorwa byawe sasa gakaye gashyasuza niyo abafana bawe mu bijyanye n'ibintu biri muri studio cyangwa se ubonaga iproje ufite kiri muri studio cyangwa kiri kwa runaka. Ibintu birahari ni byinshi ejo bundi harakagoma mpirutse gukora ko biturwagwa dore nako kari guhitinga ibintu byinshi cyane. Video yako iraza nko mu minsi itatu ine karaba kari hanze kabisa twarangije kugashutinga urukumva kari hanze hari n'izindi ngoma ziri mu baprojekta zasohoka ntago nazisohora rero nta ma video yazo ubona kuzadukora audio na video hanze byose bikazira rimwe tu. Uyu mwaka ni w'ibikorwa gusa tunasoza ikiganiro ni iki wabwira abafana bawe
cyangwa se badukurikiye muri aka kanya. Abafana banjye bamenye gutandukanya umufana mukuru n'umuhanzi rukumbi, bamenye gutandukanya mu rwana shyaka na Batke original rukumbi, nibakaza bagenda bitiranya uko biri ko biri nge ninge Batke ntago ndi mu rwana mutandukanye igipeti cyo mu byayi ipeti cyo mu biryo rukumba n'umpeti wa street rukumbi. Natwe ubu natwe tugiye gushaka uwo mu Batke wundi cyase mu rwana shyaka, nawe tumubaze ku ruhande rw'ukabyumva. Reka dusoze ikiganiro twagiranye na Batke, mukomeze mudukurikirane hose turi yo za YouTube na he handi. Keep in touch. Yeah. Yeah.